Reka ngire utwo ntunganya mu nzu, ndaje tubikemure, sibyo? Ntimurambirwe kandi ntabwo ninze. Nta kibazo, nanjye reka mbe nita kuri mushiki wanjye kugira ngo muze kubinoza neza. Ewa, namwiteho cyane kabisa. Nta kibazo. Irangi mbose aburangazi ko ntareba, eh? Abakiriya b'uyu munsi ubu ngubu baraza kuvayo noneho urako ndeba uyu munsi wabaye umukara. Ariko nta kundi, nta kundi, uko biri bwagende kose biraza gukemuka, uko Imana yabipanze niko biraza kugenda. Ubu ngubu koko sha Imana yanjye ubuse, ariko nta kundi tu, nta kundi, nta kundi. Iyo iza kubibona byari kuba byarangiye kare, ariko ubu ngubu si umuntu ugura indaya we y'impumyi ubuse, ariko nta kundi, nta kundi kabisa. Ase kuri kuntuka? Ntabwo ndi kugutuka, imvura igiye kugwa, ikirere kimeze nabi. Ubu bushyuhe ni ubw'iki? Ubu bushyuhe nyine impamvu buriho ni uko imvura igiye kugwa, imvura igiye kugwa. Ariko muri uyu munsi turabona amafaranga, upfa kuba uzi kumansura. Umugabo uraza kuza uhita ubimukore urebe, turabona amafaranga ndabyizeye, sibyo? Reka dukomeze dutegereze twihanganye. Ariko uri kumbeshya. Ntabwo ndi kukubeshya, urumva imvura itagiye kugwa se ikirere kitameze nabi? Ase buriya ntabwo ucuruza ukayarya? Ntiyarya se, ayo baduha se uba uyabona? Banyareba se ubu ndareba. Ihangane uzabona. Nayo naguhaye mu mbikire yo kumvuza wanze Sinayaguhaye ejo bundi? Sinayaguhaye ukayibikira? Nyaguha. Se amafaranga ejo bundi naguhaye wayashyize he? Cyangwa nawe usigaye ureba? Sha wowe sinzi ibyawe, ni ukuri kw'Imana. Njyewe usigaye nunguna. Sha, Oya. menya uri umujura. Oya, ntabwo ndi umujura. Wowe Oya. ufite ahantu usigaye ubika, cyangwa washatse umugabo sinabimenya. Ukaba waje kuncuruza. None Wowe se twabona urancuruza. amafaranga gute? Reba amatariki ahantu ageze. Ariko Kandi dukeneye se reka kwishyura. nkubaze. Ese nzajye kwicuruza? Buri munsi mu mwenda umwe. Umwenda Nzajye umwe. kwicuruza, ubwirwa n'iki se ko ari umwenda umwe? Kutabona ubwirwa n'iki? Kandi usigaye ureba wowe. Yewe. Usigaye ureba. Usigaye uri umujura ni ukuri. Ntabwo ndi umujura. Kugukeka wowe. Uzi ko buri munsi wambara umwenda naguze, ntabwo ujya uhindura, nako urahindura. Abagabo bose Uri kumva? unyohereza hose ntabwo babimbwira umwenda umwe. Babikubwira se gute? Nabayiranga mu Babikubwira hano ku gute? muhanda. Nibo bakwinjiza se ko ari igihe gutwara? Ahubwo reka nkwereke, ahubwo ndabona hari umugabo uje, urabibuka cyane ukuntu bamansura kugira ngo nyine tubace menshi cyane, dore tubone uko twishyura inzu, sibyo? Amakuru rwayo? Meze bite bosi wanjye? Sawa. Umeze neza? Bimeze neza. Wageze ku isoko? Wahageze? Ni None ahangaha. se ko ndi kubona ubu ngubu amansura akareba mu kirere, bimeze gute? Uyu mu minsi rero ikibazo afite ni kimwe, sinzi nimba uraza kutihanganira, ntabwo abona, nawe uri kubibona. Ntabwo Gusa abona. urumva ni makeya, ntabwo abona. Ubwo Icyo nicyo kibazo afite cyonyine, ahandi ateye neza, urebe arakwereka nta kibazo. Yabimukoraho ndikora. Ikibazo afite ni icyo kutabona gusa, ubundi ahandi aranyerera. Ahandi aranyara? Aranyerera rwose bosi wanjye. Ariko arumvaga? Kumva hari igihe ajya anyuzamo kumva. None se ubwo ibiciro byo ku isoko ni gute? Igiciro? Nicyurire icyana njye kwisamo. Umwuga wacu ni umwuga twapanze kandi ugomba kuzatugirira umumaro. Dufite TIN number, dufite EBM, Nakubajije. dufite na Prudence. Amafaranga nangahe? Prudence zo nanjye ndazibikiye, ziruzuye. Ni ukuvuga ngo hatarimo EBM, tutagukoreye fagitire ya Nta bya EBM. EBM nshaka, uri umwana. Ikindi nakubajije, ufite ikihe kibazo cyane? Igendera uramwigurira. Oya, kandi twaje gushaka amafaranga. Uretse ko ufite amagambo menshi. Twaje gushaka amafaranga. Ye muko rata wereke. Ntabwo abona, ajya anyuzamo Ibiciro akumva byawe gusa. bimeze gute? Uyu nguyu ntabwo akunda kuvuga cyane, avuga gusa iyo muri ntuze muri makoroso nibwo abasha kuba wenda yavuga bitewe Iyo na turi mu situation arimo. Aho ubundi kuvuga igiciro cyo n'ubundi igiciro kiri hasi nk'intoki, igiciro ni ntugasaze. Nyine vuga igiciro. Icyenda zonyine, icyenda zonyine gusa. Ubwo muri izo cyenda ntabwo tubaremo fagitire ya EBM. Kenze kenze. Gusa ufite kuba wakora ibyo Kenze. ukora, wagenda Oya. bagufata Hagarara, ntabwo hagarara. Hagarara aho ngaho. Kenze zanjye ku muntu uraramye nk'inkoko. Ikibazo ntago none se arebe hasi kandi atabona. Kenze ziki? Kuno kureba hejuru biba bisaba kugira ngo afatishe urumuri nyine apfe kubona ko izuba riri kuva. Katwumvikanyishe. Ari kota akazuba. Katwumvikanyishe ibiciro. Nta kibazo. Uno mukobwa ndaguha icyabiri. Icyabiri? Icyabiri. Ntugire ikibazo mpari ku bwawe. Nawe ashaka yakwereka ibikorwa byiwe kuko ntago ari jyewe ucuruza. Urumva? Nubwo atabona ibindi byose arabyujuje. Ibikorwa bye ntabibona. Ongera wikarage ndende. Ni ibi ngibi nyine ndi kukubwira. Kanongera agandi mafaranga. Ongera ahandi mafaranga. Naho icyabiri. Cyabiri niki kigura n'inyama y'inkoko. Ndongeraho ngiye guciririkanya nawe nubyanga mpite nigendera. Oya ariko ndabizi neza ko tutari bwaze kunanira. Ngiye kukongeraho iyo nzu urahita unayishyura. Waba ugize neza kuko natwe nicyo dushaka. Nicyo dushaka. Gabanya nyine amagambo. Yego boss. Nakubwiye angahe? Wari wambwiye icyabiri. Icyabiri. Ngiye kongeraho igiceri cya 50. Nucyanga wigumanire iyo ngoba yawe. Ndamujyana cyangwa ntaho mujyana. 250. 250. Wa mugabo numva tutari bwaze guhuza kabisa, ushaka wakigenda ubwo si icyabiri ikiguze na fagitire ya ABM. Amagambo rwose mvuze naho nagenderaho. Oya naho nagendera amagambo. Oya ahubwo wowe wereba hirya amagambo mvuze nka uratanga 10,000. Uratanga 10,000. Ntabyo natanga. Ntabwo utanga 10,000. Ntabyo nanga. Reka dutegereze undi mukiriya. Ubu urabona uyu kadashonga nibyanga nzajya gufata keredi nanjye njye ninyukira. Ari agakiriya se nta kabwa urumva ubugambo kari kwivugisha. Icyabiri se kariso wambaye yiguza ngaho. Reka twemere nyine twihangane dukomeze rino zuba riduhanga. Reka nkomeze kandi bavuze ngo imvura igiye kugwa. Harimo harava akazuba gakeya ese ntabwo uri kukumva umva ari ubukonje. Ariko nabona hari undi mugabo uje, reka turebe ko turi bwaze kumufata. Ariko amafaranga ye bwaze kuvuga bitiyemera ko abona amafaranga yabuze umunsi ni ku cyumweru. Yemwe. Yego boss. Mukomere cyane. Amakuru yanyu ni meza. Umeze ute wowe? Amakuru ni meza. Nahangaha wahageze. Kamera nawe. Ikibazo rero gihari hano twebwe. Uyu mukobwa hano hari ikibazo. Oya nta kibazo gihari. Twabuze amafaranga yo kwishyura inzu. Rero ikintu gihari, uyu mukobwa afite ikibazo cyo kutabona. Ariko nimba uje kwa kundi nyine nawe urabyumva kuko ndabyumva kuko nta kindi kibazo afite uretse kuba atabona gusa. Ahandi yakwereka ibikorwa bye arafise nta kibazo. Ndabona ateye da, ndabona arateye uretse kuba atabona gusa, ahandi hose arateye. Ni na mwiza. Ni mwiza, wongere uvuge ngo ni mwiza. Nta kindi kibazo afite. Ndabona ari mwiza cyane. Ahubwo ibiciro se ngo ibiciro subizi se, ibiciro ni bya binini n'ibindi bihinduka. Ni ibihe? Ibiciro ni nko biri hasi. Ni ibihe nyine nangahe ngiye? Ni ukuvuga ngo ni 15 tutabariyemo kuba dufite. Subundi we ntiyakwivugira niwe. Oya ni njyewe yarapfuye amaso. Ni njyewe uvuga. Yewe reka yivugira ibiciro ye muko. Okay, ni 15 byonyine. Kandi urumva muri 15 dufite wowe namba. Dufite dutanga BM. Wowe ufite amagambo menshi reka nivugire na nyir'ubwite. Wese arubwo ari we ndi kugura. Ahubwo wowe wabugiye. Oya, wowe hehe? Wishyura uyu cyane njye wishyura. Nta kibazo. Mbega murakorana. Mubuse mukorana mute. Ariko ibyo ntari ngo nangaye hano. 15. Dufite tini namba na tugatana BM. Niyo fagitire ya BM. Niyo make. Ayawe ni ayahe so? Ngenda gwa 5. 5? Bogisa wambaye iguranga. Amanywa nijoro kandi utagira ngo ni. Bogisa wambaye iguranga. Amanywa nijoro. 10. 10. Tugende nta kibazo. Wewe rero urasigara. 10 rero ntabwo turi bwaguhe fagitire. Nta kibazo. Nibaza kugufata. Ibyo ntabyo nyine ibindi umfata cyane nta myaka yujuje. Batugire iwawe ni he? Imyaka 18. Iwawe ni he? Imyaka 18. Imyaka arayujuje. Iwawe ni he? Iwanjye ni Nyamirambo. Ndagufasha mu kugereze ubundi ukora ibyo ukora mu gereza se iwanjye uyu ntago azi aho tuba. Ninjye wamuzanye nanjye umucyura. Araguhamagara uze kumucyura nta kibazo. Nta telefone afite. Ndamutiza. Uramutiza kandi nimero zanjye ntazo azi mu mutwe. Umuntu ufite ikibazo nimero zawe afite ikibazo cyo gufata nimero zo mu mutwe. Nimero zawe zi. Si Sibambwiye ko ari nawe wishyurwa. Tugende. Sibambwiye ko ari nawe Yewe wishyurwa, ni wowe. ndamugutwaza, ugende ibyo ukora, ibyo ukora. Nta Uyu munsi kibazo. tuza tugende. Tugenda nta ribi, tugenda, ariko ntabwo byari byiza. Ari umushinga hangaho narababwiye, ariko niyinje motari umushireba neza, noba uri kuri motari umushibari tazari ataza gufata ku ngufu. Wowe rero urasigara ahangaha mbere n'ahangaha, ubwo ngubwo ndaza kuguhamagara uze kumutora. Hari ikibazo? Oya, ndinjira mu gipangu. Mu Erega uyu gipangu nguyu se ugiye ni kumaramo iki sister mu wanjye gipangu? mama, ntabwo namureka ngo yinjire ariya mu nzu wenyine. None? Njye nsigara hanze, ntabwo nsigara inyuma y'igipangu. No, ahubwo twinjire. Kandi wakagabo we, nawe uragorana. Kandi ugomba gusiga avance. Uragorana. Urasiga 5000. Ibyo nta kibazo. Ibindi Amafaranga 5000 ntabwo ari ikibazo. Urabisiga, urabizana. Amafaranga si Ukora ikibazo. ibyo ukora. Urumva, amafaranga si ikibazo, ikibazo ni wowe uri Ngaha. kugora. Twinjire rero, twinjire, twinjire. Oya, wowe urasigara hano. Twinjire. Muze tugende, muze twinjire. Sekonde yabumfungirana. Wowe busigaye. Oya. Ubigize ni ahangaha se? Ni ahangaha. Muri uyu muryango? Eh, ni ahangaha. Ngaho ukanze ako kanyenyeri nyine, mugende mukore ibyo mukora, ubundi ngenda aba nicaye hariya cyangwa se nicara hirya iriya, nta Ahubwo kibazo. ko ufite ifemba y'amafaranga cyane. None se nyine ko nakubwiye ikibazo dufite, inzu landlord Turiya tutaranagera no mu nzu ngo mukandire nyine akanyenyeri. Bumpaye 1/2 cy'amafaranga twavuganye. Ni 1/2, ubu nishize yose, nta n'ikintu Oya, ndakora. 500 bindi urabinsubiza ari uko Sawa. birangiye, sibyo mushiki wanjye? Ngaha shyiramo nimero Hano mushiki wanjye Shyiramo nimero zawe. Urabona adakeneye umuti wo gushyira mu maso basi kugira ngo Gira arebe vuba, ukuntu. gira vuba, gira vuba, amagambo make y'ibikorwa byinshi. Mbwira amazina. Amazina ni Dr. Singatire. Mushiki wanjye uzi ukuntu ajya ambabaza. Reba ko Yambabaza yakugezeho cyane. nawe. Numvishe message. Sawa, sawa. Nayumvishe. Reka ngire utwo ntunganya mu nzu, ndaje tubikemure, sibyo? Ntimurambirwe kandi ntabwo ninze. Nta kibazo, nanjye reka mbe nita kuri mushiki wanjye kugira ngo muze kubinoza neza. Ewa, namwiteho cyane kabisa. Nta kibazo. Mbese aburiya ngo azi ko ntareba? Eh? You get it? If you don't get it, forget. Noneho ngwino shana. God have mercy upon us. Oya. Ya papa. Mana yanjye we, barayajyanye we. Abatekamutwe babaye benshi mu muri uyu mujyi koko. Koko barayajyanye we. Nta kundi nyine, ninjye wazanye ubu, ariko ninjye wazanye ubu. Undi gute nizera abantu nkabasiga koko, nkabasiga ngo ngiye mu nzu? Nta kundi nyine.